nzapfa nicuza. Kana kanyange nabwishyura mbitse ishavu imbere mu mbere, mfite n'inkuru nkumbura, upfuye indamya namwara mwiza we, napfa nicuza. Nako narapfuye ndi umuzima imbere ndi muzima inyuma, kana kantwaye uruhu kadasize uruhande, wamenye inkuru ya Karira, ese washobora kuririmbira nyakwigendera, ariko amatage ni amatindi. Nzapfa nicuza, nyumva induru ndeme, usome ibarwa ivuye mu birwa by'i Rwanda ku ndindagira indamutsa zibeshyera indashyikirwa. Soma usubire nudasobanukirwa usomeshe, isi yo kugusomera niyo kugutomora, nkwibutsa uko utitira. Nzapfa nicuza, ariko kandi nzapfa nishyuza uyu mutima, amata yatumye nta yanatumye ntoba mu bantu ukizira. Marayika murinzi, mukobwa ngomba insinzi, mukobwa mutagatifu, ishyiga ryizihiye abega, wabaye amahanga ku basinga, juru rizira kujorwa, jabo rikuru mu majabijana, ijigija ritajoma, ijambo rya buri muyobozi. Kumbuye bya bisaza ariko nakora bya bisigo nagusize bikagusaba bikagusaguka umubiri n'inda. Buryo umunsi nkumenya nari nzapfa nzakira sinzi, nari hagati y'urupfu n'umupfumu. Niba warakuze rero subira uvuga agacanza. Nyina w'umuntu mu bantu, umuntu mu bintu, Imana muntu, intumwa ya rukundo yakuriye muri nge. Umugisha nahisha, igisabo cy'abasize inkanda ya buri nkumi, inkuba isumba inkataza kurekera, ifeza wahora ufuhira, agatambaro kavura umubabaro utafuma, naho waba uri umufumi ufitiye ifishi, zahabu nzima inzira tuzaca dutaha. Nzapfa nicuza, ntashye ntagukiranutseho, roho yawe ahari yanambaho, yantumaho hari ikampora ihoho ntambariye buri, ngo nibura bucye uburiri bwuzuye ubwasisi yosi, yaba yaranadusaranganyije, ariko nzapfa nicuza. Hari urwayitaye, urwo rwanayitaramiye, ni narwo rwanayitanze, ni narwo rwanayitatse uruti, n'urwayitari rwa nziza. Ese mama kirimbo nzahimbana nyuma yaho, wankunze uruhe, uruzakwanga nkangara, uruzakubura nkibura, uruzakubona hatabona, wankunze urumparara, urumbura rukangara, cyangwa urungambaniraho kungabira ineza. Meruka ako kajwi ndimo ndirira, umpishe ishavu ryagushibutse, nyonganyayo kandi nyambo y'umutware, mbabarira useke, mbabarira useke ngo usingize muri iki gisigo. Sinkorora isura yego, ariko uko usetse iyi roho yanjye iraruhuka, mbyumvamo nkanabyibonamo, uri indererwamo y'uburanga, uri isomo nziga nkanigisha n'abandi, ariko nzapfa nicuza. Usa n'amata ngo usumbya n'amafu nyamata, uri inzira nyamata buri nyambo yanyura, uri buga nzashoka ubudahuga, nzakubakira n'uruhimbi ndukurangweho hahore, ususurutse ibyansi n'ibikubaza igituma ubihatse, uzerure ubibwire. Sindaha nk'umurimbo ninjye muringa, ndi umusizi uruharwa y'u Rwanda. Nzanakubuganizamo urukundo rero, nayo nigira ariko nzapfa nicuza. Gashanga k'amahanga gashema nashimye, uzajye mu nyambo nyazo, uhabyagira uzisabe zikubyinirire, zanze uzihugenze, uzongorere ko zitabikoze zitakongera kwitwa amazina ukundi, byazimira hehe n'inyubahiro, hehe n'ishema ry'igikaka, hehe n'Imana ya Rukabu. Ese mariza amarembo nsingiza, iyo untekereza ndakwizihiza, cyangwa uraturamuka bura gutuza ukumva wantumaho intumwa ntazi, ngo izimpungabanye mpurwe urwo Rwanda rwawe, ariko ahari nzapfa nicuza. Ese marebe nkwibutse wihebe, uribuka za ntebe zimwe ziri muri uwo mutima, zimwe zibaje muri ribuyu zicayeho akabwa nkanjye. Ese uzirikana ya muzungu uzindukiye kundamutsa, niwitsamura turakire. Njye mpfuye nicuza, irya ngeri ndende ngiye nzayambuka n'ingingimira, uzanayimpemo ingimbi, buri uko nibutse iyo ngingo njye nguterekera urakari bagize. Nzapfa nicuza. Karibagiza kanjye umpaye uko nasaza ntasabye, ngapfa ntasaze, kuko irya sano ihora inyisukamo nka mwogo. Harya ngo washyingiwe ishyanga, iryo shyano sindashyikirwa, iryo shyano sinarishyikira. Wagiye utanambwiye, wicuze rero ntiwanambaniye, gusa ndakubabariye njye mpfuye nicuza. Undamukirize wa muzabibu wabonye umuzi ku muntu muzima, umutashye uti witoreye ingoma mu giteme, utuze. Iyo niyo nzira igana ijuru, nirwo rurimbiro rw'abahanga, tuza atengamara, nawe mwana atengerana, uri ku rutembamutuzo, ishyaka ry'abahungu, ku nyana y'abasinga. Ku mwana w'inyange, ariko mpfuye nicuza. Ese marebe, iyo uza kungira wari kungira ute, cyangwa wari kungirisha? Mbwira numve, mwana nzahora nimana. Mutangire ikiriyo rero, n'ubundi mundushije ikiringo, ndi cya cyuma kitigeze ikirindi,
Diyamarwa yahoranye umushari, ndapfuye rero nimumfunye, mumfuke no mu maso ntabona nyina wacu nkazuka. Munamusabe ntasakuze naseka iyi serike irasaduka. Mwisaka kamwe mwene kanaka njye sinza kunuka kuko n'ubundi napfuye numva. Mwumvire no kumva munhasiga ifoto ye aho kuba iyanjye, nimara kurira umutima umaze no kuruhuka munshakira inzira itari inzitane. Maze kumva rero ko ari ubuhoro nzatuza nze, wenda mumereshe nyababyeyi nanyumva tubyare imara agahinda. Iyi barwa y'u Rwanda ihinganye isoze nyisinyeho, gutashye mata bahora ataha inyange, agasozi kisaza amasimbi. Nzaza uranzi kandi nzaza kwizihirwa, nzaza no kukwizihiza. Ngaho rero iruhuko ridashira kuri njye n'ubundi mpfuye nicuza. N'umushanana record.